Ibizamini by'ibanze abitegura kurushinga bagakwiye gukora mbere yo kubana. Reka tugusuhuze tunaguha ikaze muri kano kanya wowe wahisemo gukurikira Ubuzima TV Show. Iyi ni channel ikugezaho ibiganiro by'ingenzi mu buzima bitandukanye bivuga ku buzima, indwara zitandukanye ndetse n'uburyo bwo kuzirinda. Turagushimira rero kuba wahisemo kudukurikira ndetse tunakwibutsa ko niba uri mushya wakora subscribe kugira ngo n'ibiganiro by'ubutaha bijye bikugeraho mu buryo bworoshye. Niba witegura gukora ubukwe rero cyangwa se warabukoze, benshi bazi uburyo babanza kugana kwa muganga bakipimisha sida cyangwa se izindi ndwara kugira ngo bamenye uko bahagaze n'uburyo bazitwara mu muryango mushya. Mbere yo kubana, benshi baca mu mashuri yigisha iyobokamana, ayigisha iby'icungamutungo, ariko hari n'ibindi by'ingenzi cyane mwagakwiye kwitaho mbere yo kubana. Kumenya uko ubuzima bw'umubiri n'imitekerereze buhagaze, icyo ni ikintu cy'ingenzi nacyo abantu bagakwiye kwitaho cyane. Kubimenya ntibivuze gushaka ikosa kuwukunda cyangwa se guhita umwanga mu gihe ubonye ikibazo, ahubwo bifasha kwitegura neza cyangwa se kwirinda ibibazo byashoboraga kuzavuka nyuma. Kumenya neza mbere uko muhagaze bizabarinda ibibazo byo gushwana no kwitana ba mwana hanyuma. Ibizamini rero by'ibanze mugomba gukoresha mbere yo gukora ubukwe ni ibi bikurikira. Icya mbere, ibibazo bishobora gukwirakwizwa bitewe n'akoko cyangwa se uruhererekane mu miryango, aribyo byitwa genetics. Hari ibintu by'ingenzi ugomba kumenya kuri wowe cyangwa se umufasha wawe. Niba mwaba mugendana uturemangingo fatizo, gene dushobora kuzatera ibibazo ku buzima cyangwa se mu kubana muzibaruka. Hari indwara zimwe na zimwe ziterwa n'akoko cyangwa se uruhererekane mu miryango. Izo twavuga thalassemia. Iyi ni indwara ikwirakwizwa mu miryango, aho umwana aba adashobora gukora uturemangingo dutukura tw'amaraso cyangwa se red blood cells, bigasaba ko ahora aterwa amaraso buri gihe. Indi twavuga kanseri. Hari uturemangingo dutera kanseri dukwirakwizwa mu buryo bw'uruhererekane mu miryango. Indi twavuga diyabete, kimwe n'izindi ndwara ziba mu mitekerereze. Icyo mwakora rero nta kindi ni ukwegera abaganga cyangwa se kwegera ibitaro bibegereye, mukaba mwasaba ubufasha bakabarebera niba babapima, bakabasobanurira ko nta kibazo mufite ku bijyanye n'ubu burwayi tuvuze haruguru. Indi ndwara ya kabiri cyangwa se icyo mugomba kwitaho mu kwipimisha ni indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Aha niho usanga abantu benshi bibanda cyane cyane ku ndwara ya sida. Nubwo sida VIH ari indwara ihangayikishije, ariko hari n'izindi z'ibanze mwagakwiye kumenya neza kuko uko muhagaze mbere yo kubana. Izo ni nka hepatite C, indwara y'imitezi, indwara ya RP n'izindi. Izi ndwara ni ngombwa cyane kuzipimisha mbere kuko akenshi kuzandura biba ubuzima bwawe bwose, tutibagiwe ibyago byo kuzanduza abana muzibaruka. Icyo mwakora rero nta kindi ni ukuzipimisha mbere yo kurushinga, ibintu bikagenda neza mukabona ibisubizo kandi bakabasobanurira, bakabaha n'inama z'uko mugomba kwitwara. Ikindi cya gatatu twababwira ni ukumenya kwipimisha, mukamenya itsinda ry'amaraso yanyu cyangwa se group sange.
Hari byinshi bivugwa ku byerekeye ubwoko bw'amaraso cyangwa groupe sange biba atari byo, nko kuvuga ngo ufite groupe sange ya O ntiyabana n'ufite groupe sange ya A. Ibi si byo na gato rwose. Babana kandi bakanabyara abana bifuza bose. Gusa hari ibindi mu byerekeye amatsinda y'amaraso cyangwa se groupe sange wamenya. Ibyo bita resist cyangwa se resist factor ni akamenyetso gakurikira itsinda ryawe ry'amaraso. Twavuga nka AB plus B negatif. Niba ufite ubwoko bw'amaraso bwa O ikaba ikurikiwe n'akamenyetso ko guteranya, ni ukuvuga ko ufite O na resist positive. Niba ufite ubwoko bw'amaraso cyangwa se group ya AB ikaba ikurikiwe n'akamenyetso ko gukuramo cyangwa se ka negative, bisobanuye ko ufite AB resist negative. Mu gihe mwitegura kubana ni ngombwa ko mwese muhuza resist. Gusa mu gihe mudashoboye kuyihuza, kubimenya mbere ni ingenzi cyane kuko bifasha mu gihe umugore atwite. Iyo umubyeyi adahuje resist n'umwana atwite bitera ibibazo bikomeye ku buzima, harimo kubyara umwana upfuye cyangwa se agapfira mu nda. Mu gihe utwite cyangwa se wenda kubyara, iyo muganga wawe azi neza resist yawe, bibafasha kuba mwakwirinda ibyo bibazo byose. Niyo mpamvu ari ingenzi kumenya ubwoko bw'amaraso bwawe n'ubw'umukunzi wawe mu gihe mwitegura kurushinga. Ikiganiro cy'uyu munsi reka tugisubikire hano. Turagushimira kuba wowe wafashe umwanya ukadukurikira. Ibindi biganiro bivuga ku buzima n'indwara zitandukanye tuzakomeza kubibagezaho mu biganiro byacu by'ubutaha. Niyo mpamvu tukwibutsa ko niba uri mushya ukanda subscribe, ariyo nzira yonyine yo kugira ngo bizajye bikugeraho mu buryo bworoshye. Turagushimiye rero, naho utaha.